Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just Twebwe twaremewe kuba umwe. She belongs to me, I belongs to her. Twakundanye tukiri bato cyane. Iyi ni inkuru y'urukundo nziza cyane, aho iyi nkuru tugiye kugezwaho n'umugabo witwa Blaise. Ndagusuhuje kandi nkwifuriza kugubwa neza, ndetse nkurarikira inkuru z'urukundo zitandukanye tugiye kuzajya tubagezaho. Passions News ifite inkuru nyinshi zitandukanye zijyanye n'urukundo. Reka rero tubagezeho iyi nkuru nziza cyane kandi nkurarikira kuyitega amatwi. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us high. Ababyeyi banjye batubyaye turi abana babiri, ariko mfite imyaka 5 murumuna wanjye yaje gupfa, nsigara ndi umwana umwe. Ababyeyi banjye barankundaga cyane, gusa nari umwana witonda uhora ucecetse. Ababyeyi banjye bantangije ishuri ngo ndeke kwigunga, ndetse bakajya batumira n'abana mu rugo ngo baze dukine, bityo bingabanyirize kwigunga. It's running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Ngize imyaka 7, mu rugo mu gipangu haje kuba umuryango, kuko twari dutuye mu mujyi kandi twari dufite amazu menshi dukodesha. Uwo muryango wari ufite akana kamwe, akana k'agakobwa k'imyaka 4 gusa. Yari umwana wishimye, uri sharp, mbese gakubagana kandi gashimishije. Ikindi kari keza cyane. Ndabyibuka duhura bwa mbere, karaje karampobera, kuva ubwo tukazajya dukina, ndetse bahise bagatangiza ishuri ku myaka 4, kuko iyo najyaga ku ishuri yasigaraga arira ngo tujyane ku ishuri, bityo bituma bagatangiza ku myaka 4, kakazajya kaza kakankurikira. Mu gitondo ababyeyi bacu baraduteguraga bakatujyana ku ishuri, rimwe ababyeyi banjye, ubundi ababyeyi be, mbese ababonetse bakadutwara ku ishuri, ndetse bakaza kuducyura nimugoroba. Ntabwo nongeye kwigunga nka mbere. Ababyeyi bishimiye ukuntu nsigaye nishimye, ndi umwana wishimye, kandi bagakunda uwo mwana cyane. Samantha, ari wa mwana twareranye, wa mwana wafashije kwishima, ku myaka 12 nibwo twatandukanye. Yari nk'umuvandimwe wanjye kandi akaba inshuti yanjye. Twarakundanaga cyane kuko n'ababyeyi bacu bubahaga ubucuti bwacu. Ku myaka 12 yanjye, nawe yari afite imyaka 9. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night Ubwo njye n'ababyeyi banjye byabaye ngombwa ko twimuka tukajya hanze y'igihugu twari turimo, cyangwa se igihugu twavukiyemo. Twari tumaze kuba abakuru, tuzi ubwenge. Iminsi ya mbere y'uko ngenda nabaga numva ntasiga Samantha. Ababyeyi bacu barabibonaga ko bitubabaje cyane, bakatuganiriza, bakatubeshya ko Samantha bazamushakira ibyangombwa akaza aho twari tugiye kuba, ariko byabaga ari ukubeshya kugira ngo tudakomeza kubabara. Nakundaga gushushanya, ndangije nkora igishushanyo cyanjye nawe, ndetse nandika n'agapapuro mubwira ko mukunda kandi nzahora mukunda. Ayo niyo magambo nanditse gusa. Rero buri buke tugenda, baraturetse turi kumwe, baraturetse tuba turi kumwe. Ubwo nibwo namuzaniye impano namuteguriye, ambwira ko nawe afitiye impano yanteguriye. Namuhaye iyo namuteguriye arishima. Ubwo namuha na rwa rupapuro namuteguriye atararusoma, nawe arabanza ampa agapapuro gato. Nasomyeho ngo: "Blaise, ndagukunda kandi nzahora nkukunda." Ku myaka yacu twarahoberanye, turarira, dusezeranaho kuko twari bugende hakiri nijoro. Icyo gihe njye na Samantha wari umunsi wacu wa nyuma. Gusa natwaye udufoto tubiri aho twari turi kumwe. We're gonna be two hearts running wild. Tugezeyo naramukumbuye cyane, nongera ko ntavuga cyane, nitonze. Ababyeyi bagerageje kunyitaho, bagerageza uko bishoboka kose ngo niyakire. Nakomeje kwiga, ngenda menyana n'abana twigana kuko nagendaga mba mukuru. Nagezeho nakira ko Samantha ntabasha kumubona, kuko icyo gihe ntabwo byashobokaga kuvugana n'abantu mutari mu gihugu kimwe, ndavuga uburyo bwa online. Nakuze nitonda, nkunda kwiga, ari nako nari nzi ubwenge cyane. Ikindi, ku myaka abana baba bafite abakunzi, sinigeze numvamo ko nakundana, kandi nagiye nkundwa n'abakobwa benshi batandukanye, ariko simbahe umwanya. It's running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise. Ubwo narize ndangiza masters, nyuma naje kuba umudogiteri. Ubwo naje kuba umudogiteri mpuzamahanga. Ku myaka 27 nibwo naje kugira umukunzi. Gusa ntabwo nigeze numva mukunda ku buryo nabana nawe, kuko numvaga hari umuntu mbura ariko simbashe gusobanukirwa. Ikindi, simbashe gusobanukirwa, kandi ababyeyi bahoraga bansaba kubereka umukunzi, bituma nemera gukundana n'umukobwa twahuriye mu kazi ku bitaro aho nari umudogiteri waho. Ku bitaro nari mbereye umudogiteri. Uwo mukobwa yitwaga Amalia. We yarankunze cyane, dore ko nari umusore mwiza cyane. Abakobwa benshi barankundaga, binatuma nemera ko Amalia dukundana kugira ngo nirinde abandi. Kandi nawe rwose yari mwiza cyane, anitonda. Icyo gihe nari ndi mu gihugu gitandukanye n'icy'ababyeyi banjye barimo, kuko nyuma yo kurangiza amashuri nibwo nahise mbona akazi mu kindi gihugu. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the Umunsi umwe twakiriye abantu batatu bakoze impanuka y'imodoka, harimo umukobwa wakomeretse cyane kuko yahise ajya no muri koma. Abandi bo ntabwo byari bikomeye cyane. Bose bari abakozi bakora hamwe, rero bari bagiye mu kazi. Byabaye ngombwa ko ari njye wita kuri uno mukobwa. Gusa mubona bwa mbere sinzi ko niyumvise, gusa nanga kubyitaho cyangwa se kubiha umwanya. Nagerageje no kurwanya no gukiza ubuzima bwe bwari buri mu kaga, ndetse namwitayeho cyane. Numvaga wagira ngo hari aho twaba twarigeze guhurira, cyangwa se naba narigeze kumenyana nawe. Gusa nkumva ni ubusazi, kuko nari mbizi ko nta hantu twigeze duhurira. Gusa umwanya munini nabaga nza kureba uko ameze, ndetse ntangira kurakara na Amalia umukunzi wanjye, kuko sinari nkiri kumwitaho ngo muhe umwanya, bitangira kugenda nabi. Rimwe ndi mu cyumba cy'uyu mukobwa, nari nicaye ndamwitegereza, nkumva muri njye ndishimye. Nubwo yari ari muri koma, nabonaga yaba yitonda, yubaha, mbese yujuje imyitwarire y'umukobwa numva nshaka cyangwa se nifuza mu buzima bwanjye. Uyu munsi nibwo nongeye kumva ibyiyumviro bidasanzwe, ntibuka ko nigeze kwiyumva kera gutya, kera uko najyaga niyumva kuri Samantha. Nyuma y'igihe kinini nongeye kwiyumva bidasanzwe, kandi numva ndi gucika intege, kuko intekerezo zanjye zagiye kuri Samantha, kandi nanone nkiyumvamo ko ashobora kuba ari hafi yanjye. As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Natekereje ko yaba ari uno mukobwa, ariko kandi nkumva ndibeshya kuko. Kuko igihugu twabagamo hamwe ntavukiye hari kure cyane y'aho ndi. Ikindi, mu byangombwa bye amazina ye ntaho ahuriye n'amazina ya Samantha. Ikindi, yego yari keza, ariko umukobwa nabonaga ntabwo yasaga na Samantha, kuko we yari mwiza cyane, ari mwiza cyane bihebuje. Nongeye gushaka ka gafoto kacu ka kera, mbona ntabwo ari we, kuko nanone akabaruwa ke n'amafoto abiri amwe natwaye cyagiye dutandukana, aho najyaga hose narabitwaraga. Mbese nari nkibibitse, kuko ntabwo nigeze nibagirwa Samantha. Gusa nyine ntabwo nakundaga kumwitaho cyangwa se murebe, kuko numvaga ko ibyanjye nawe byarangiye. Samantha namubuze, rimwe na rimwe nkumva ashobora kuba yarashatse, ubu nyine nkatekereza ukundi kuntu, mbese ngeraho ndiyakira. Nafashe igihe nitekerezaho, ntashaka kuvugana n'abantu, nsaba Mariya ko yampa igihe, kuko ntazi ukuntu ndi kwiyumva. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna Nyuma y'icyumweru nibwo wa mukobwa yaje kuva muri koma. Bahise bampamagara nk'umuganga wamwitayeho cyangwa se urimo kumwitaho. Narageze ndamuvugisha, gusa yari afite intege nke. Mubwira uko byagenze, ko yakoze impanuka, musaba kwihangana ko azakira akamera neza. Kuva ubu nahoraga hafi ye muganiriza nk'umuganga, ariko kandi kuvugana nawe ari ibintu nishimira cyane. Amaze kumera nk'uwakize, asigaye avuga neza. Naje kumureba nsanga ari kuvuga kuri telefone, yavuganaga n'umubyeyi we, ariko si yambonye, nanjye ndareka ngo banze bavugane. Mu byumvikana ababyeyi be bari bari kure. Numva avuze agace k'ahantu, numva ndahazi, hitiranwa n'aho navukiye. Yarongeye abwira mama we ati: "Mama, mu mutima wanjye simeze neza, ndi kwiyumva nka bya bihe byashize. Sinzi impamvu ndi kwiyumva nongeye kumwibuka mama." "Mwana wanjye, mbabarirwa n'intekerezo z'uriya muhungu. Urabizi ko utamera neza, kandi sindi hafi yawe ngo nkwiteho. Kandi gerageza wige gukunda abandi, mukobwa wanjye, uzamwibagirwa." Ubwo yahise ambona asezera kuri mama we, ariko kandi numvise ngize amatsiko yo kumva ibyamubayeho. Naramubajije nti: "Umuntu wakunze se yaragusize, none kumwibagirwa byaranze?" Ubwo nari ndimo ndamuserereza, nawe araseka aranyihorera. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. Araseka, ariko kandi afite isoni kuko nabyumvise. Ndamubwira nti: "Mukuru, ndumva mfite amatsiko yo kumenya ibyabaye, ndumva mfite amatsiko yo gushaka kumenya icyakubayeho, uko byagenze." Umukobwa ubona ko ababaye ati: "Mfite imyaka 9 nibwo natandukanye n'umuhungu twakuranye. Kugeza n'ubu sinshobora gukunda undi, kandi mera nabi cyane iyo mwibutse." Narikanze nti: "None se gute ku myaka 9 gusa wari ufite umukunzi?" Ni nako: "None se mwabaga he?" Mubaza ibibazo byinshi mu gihe gito. Yahise afata isakoshi, akuramo ifoto n'urupapuro ubona ko rushaje cyane, ati: "Dore twanganaga uku." Ambwira story yose. Njye nari maze kubona ko ari Samantha. Ntakubeshye, ntabwo numvaga ibiri kumbaho muri uyu munota. Nabuze icyo nakora kandi ko we yarimo arira. Naramubwiye nti: "Ihangane, wirira, Blaise wawe uzamubona." Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Nahise nsohoka njya kuzana ya foto na ka gapapuro yampaye, kuko numvaga atari bwizere ko ari njye, kandi ko amazina banyitaga aho ngaho mu kazi ntayo banyitaga nyuma y'uko mva mu gihugu cy'iwacu. Blaise ntabwo bari barizi, nitwaga Dogita Kian. Naje ngo mwibwire, numvaga nasubijwe, nongeye kwibona ndi kumwe na Samantha, mbese nari nishimye. Namugezeho ndamubwira nti: "None se ko witwaga Samantha, kuki ubu atari ko witwa?" Yarikanze ati: "None se gute wowe wabimenye ko ariko nitwaga?" Ndaseka, arambwira ati: "Nakundaga ukuntu yampamagaraga. Nyuma numva ko nta wundi muntu ugomba kurimpamagara kereka ababyeyi banjye. Nasabye ababyeyi ko bahindura amazina yanjye ku byangombwa, nibwo natangiye kwitwa Ginny. Ariko mbwira, gute uzi ko nitwaga Samantha?" Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ubwo namuhaye ya foto turi kumwe n'urupapuro, ubona ko byamurenze, ati: "None se iyi foto ari iyanjye na Blaise, aya magambo ari njye wayanditse, wowe urinde?" Namusabye gutuza, mubwira ko Kian ari izina banyise nyuma y'uko mva aho twari turi, musobanura aho ryavuye guhera ku munsi wa mbere. Nti: "Rero ni njye Blaise mwakuranye." Twembi twarahoberanye bivanzemo amarira menshi. Samantha yari yaravuyemo umukobwa mwiza cyane, twembi twarakuze turahinduka. Mubwira mubona bwa mbere uko nahindutse, dusanga twembi umwe yabitse undi mu mutima. Gusa namubwiye ibyanjye na Amariya, ariko mubwira ko n'ubundi ntamukundaga, ahubwo nasanze naribeshyaga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. Ubwo nashatse umwanya ngo mbwire Amariya wankundaga ko umukobwa nakunze kera namubonye, musaba imbabazi kandi mubwira ko ari mwiza cyane, azabona umusore umukwiriye akamukunda birenze uko ngewe nari kumukunda. Amariya yarabyumvise nubwo byamugoye, ariko kandi nanjye narabibonaga ko bimugoye, gusa kandi nta kindi nari guhindura. Nyuma y'iminsi Amariya yambwiye ko yasabye guhindurirwa aho akora, mbese yari arimo ansezera. Mu kuri yarambabaje, ariko mubwira ko ari byiza kandi ko bizamufasha gukomera. Amariya yari umwana mwiza, yanyifurije ibyiza, nuko aragenda, dutandukana gutya. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. Njye na Samantha twari twarabwiye ababyeyi bacu ko twahuye, barishima mu mpande zombi, ababyeyi bacu barabyishimira. Mu gihe gito twateguye ubukwe, nuko ubukwe bwacu buraba bwongera guhuza imiryango yacu, ya miryango yakundanye kera, ya miryango yabanye kera yongera guhura, tugira ubukwe bwiza cyane. Twaje kubyara abana batatu, ubu turi mu muryango mwiza wishimye kandi ufite byose ku buzima. Ubwo nari nicaye natekereje ku mateka yacu, numva hari icyo nakora. Nandika inkuru y'urukundo rwacu, agatabo kitwa "She Belongs to Me, I Belongs to Her". Igitabo cyarakunzwe cyane mu bice bitandukanye. Ngiyo inkuru y'urukundo nziza cyane twakuyemo amasomo menshi y'ubuzima. Ndabashimiye kandi mbararikira n'izindi nkuru z'urukundo nyinshi kandi nziza cyane.